Muraho neza mwese, twongeye kubaha ikaze nanone kuri ya channel yacu ya Learning Life Show. Uyu munsi noneho rero twabazaniye umwana uzi kubyina imbyino tudakunze kubona cyane, izo bita dance classique. Uyu mwana zibyina neza cyane rwose kandi nta muntu wigeze amutoza, yitoje ku giti cye ariko azibyina neza ku buryo nawe ubona biryoheye amaso. Tutabatindiye rero, reka tubereke uwo mwana, mwirebere namwe ukuntu azibyina neza. Niba kandi mutarakora subscribe, mudufashe rwose mukora aho hasi handitse subscribe, ntago bibagora kandi muraba mukoze cyane. Mwihera amaso rero namwe umwana murebe ukuntu azibyina. Nda kundina dos classiques, yo entonces la dos classiques. Muhorere subscribe. Dama kunda mwa. Thank you.
Thank you.